kufa zambe arenga salama mimi zambe ya lola mama Tuko nila mulinde fro kama mulinde fro hapa na wambu waviana arde sinjo niko nataka kimbia na maavunduki maminishu njo tunadeside basi kufurugana na wabu waviache waviana shepe kitugombo mgini hapa tuko deja hapa kunivua kwa zaina yulu wapiaje ruti endemia angali mvilima male haingia sake waviana wangana chunga ulinzi Umura mere, umura umura rwose. Because director, yeah, Novango. Nkurikije wenda itangazo M23 yasohoye cyangwa se ya ibyo ibiri kuri dashboard yawe keretse niba bikuyeho ariko mu byukuri biriya ni itangazo rya politike ukuntu kuko n'ubundi bo ntago bigeze banga ibiganiro ntago bigeze banga amahoro uko mbyumva nkuko nabikubwiye kare ya babitangaje barisohoye kubera ko bavuze ko wenda bari kukomeza kurasa abaturage kandi abaturage naba muri Kivu abari kubica burya nta nubwo arabo muri Kivu ariko burya M23 ni iri guhomba abaturage bayo rero mu byukuri navuga nti riratangazo ni itangazo ry'uko bo bazi impamvu barisohoye kandi twebwe ntago tugomba no kwita ku byo batangaje tugomba kwita ahubwo ku byo bari gukora yaba baritangaje ntago bari gufata saka kakanya sake bayikandagiyemo ubu nibo bayirimo mu kanya barabageze kumugunga rero urukumva yuko ntabwo iratangaza bari kurisohora ngo bakomeze ba divasingi ntavuga nti rero ahubwo mu kanya navuga nk'uko n'ubundi ejo bahereka bagenda ndizera yuko nta n'umwe usigaye muri Goma
barahunze baragiye abaturage bo ubwo nkaba mpumuriza abaturage bigoma na sake batuze bareke guhunga babonye abavandimwe babo bayibobo ziragiye ababamburaga baragiye babonye abavandimwe babo ahubwo nibatuze bicare bacuruze bahinge batekane babonye abacungira umutekano hamye nta uzongera kubambura nta uzongera kubaviora nta uzongera kubakorera ibyo badashaka ahubwo babonye abantu bazabacungira umutekano iteka ryose nkamvuga nti ahubwo na Goma yaba abaturage bakagize umugisha eventure uyu munsi kabirimo bagashyiraho ubuyobozi buyobora abaturage ubundi abaturage bagakomeza iterambere ryabo naho abaduteza inyuma bakavamo nta kindi gihe navuga ntabwo eventure yenda gusubira inyuma icyo cyo ntabwo kibaho nta nubwo kizabaho niyo habaho ibiganiro nta wenda gusubira inyuma na 1 cm bazaganira bari baraho bicaye ntaho benda gusubiza na 1 mm umuntu wari we wese uko yaba ari kose ahubwo bazaganira kuko bakunda amahoro bazaganira babategeka ibyo babasaba leta Kinshasa nibyubahiriza bazabyubahiriza baraho bari baraho bafashe kuko ni wabo ntiyaho benda kuva ntaho benda kwerekeza noneho leta ya Kinshasa nikurikiza ibyo eventure yabasabye bemere impunzi zitahe buri wese atahe iyo aho yaratuye nibikunda amahoro atahe aganze wacu ye numva ko ari icyo kintu nge navuga kuko n'ubundi nicyo eventure haranira murakoze umwiruka akagembe bakoze inganje hari akantu nari nibagiye kubabwira icyo kibazo warubajije mbo mu kanya nk'iminota nk'itanu ngiye kubasiga gatoya ariko nagira nkwibutse director n'abandi twese turi hano ibyo nganje avuze niko kuri nyuma mu by'ukuri murabizi neza ko eventure ije hari ijambo rijya ridakunda kugarukwaho ariko isa nk'aho ari devise ya eventure mwibuke ijambo hari uko baguhererekanya kuba eventure iri guhererekanya ubutaka yarafashe ibuhereza ASRF murabyibuka wowe utafande nzenze yaravuze ati kagakino ko kudushuka ngo tugiye mu biganiro mukazana imbaraga za kizahe n'izaheza ngo mugiye kutugira mukadushyira ku mipaka mukaturasa ça ne se fera jamais never again ngira ngo icyo murakibuka neza icyo cyonyine ubwacyo s'il vous plaît umuntu hano wese ajya bifata nka devise abifate nka devise ubifate nk'indirimbo yubahiriza abasore bacu ntabwo ibyo ntibizasubira none byongiye kwisubiramo ejo bundi yirukanye ya SRF noneho barababa General Sendagara arazagira gute abaca muri humye noneho bya bindi birongere basubira urumva ko kwari kongera kwisubira ko ntikwisubiye kuko basa nkaho babyiteguye n'ubundi Sendagara ntacyo atari yakoze muramba bari abantu b'abarundi barimo hano ntumumve ko ndi kuba tukira perezida burya ngo mbwire uwo mujyana mbwire ujyana nkubwire uwo uriwe uriya mugabo ntabwo ari umugabo wo kwizerwa yabaye nyeshyamba ntabwo yagakwiye kuba yifata kuriya sora kanze mu namuveho atantera n'umwako reka nkomeze rero iri jambo ntago eventure iteze gusubira inyuma ninasubira inyuma bizagenda bite yereka igeretse amahanga ko yo idakeneye intambara kuko mu ijambo afande nzenze yaravuze ati si c'était occupé les terres les eventure aujourd'hui serait où c'est à Kisangani serait à Kinshasa murabyibuka iryo jambo ntago nirwa ndigarukaho yaravuze ngo iyo bari abantu bakeneye ubutaka arabagenda bakeneye kuba bafata igihugu ntawubatangira ko ntangabo barwana nazo nta musirikare barwana nazo uyu munsi bagumye kuba bari Kinshasa cyangwa se Kisangani iryo jambo mwongere murifate muri yungurure muri some ririmo icyizere n'ubushobozi n'ubushake byose birimo ibyo ndamukunda fande nzeze mwese ndabakunda ariko iyo bigeze kuri iryo jambo ndahinduriza ntabundi wari wese kubera iki ni ijambo ritanga icyizere mu magambo make rero purushite
nagira ngo mbabwire uyu munsi inventory n'uyu munsi kano kanya wenda niho ngiye gutandukanira gato ariko gutandukana bitavuze kuvana naho nanganje ahubwo kunganirana mu bitekerezo mvuga nti nganje gusubira inyuma ntago gusubira ntago bivuga gutsindwa inventory kano kanya ya gusubira inyuma irasi isho gusubira inyuma cyane rwose pe ahubwo igasubira inyuma sous certaines conditions izo conditions rero nizo y'inventory babwira ati kabwira Tanzania live kano kanya tubabone mu suwiwanyu South Africa kano kanya Malawi kano kanya Burundi kano kanya nabo tabishaka twe nidusubira inyuma icyo nicyo niho wenyu inventory sho gusubira inyuma cyonyine nishobora gusubira inyuma niko nge mbiteke kandi niko biri bitari nk'ibyo ngibyo ntago yashobora gusubira inyuma ahubwira guma yavanse nagira mbabwire mu magambo makeya goma nta kiri mwitamira niba umuntu unyumva utuzi twese goma twarayifashe cyera my friend twarayifashe nta goma nta umuntu urimo hari ijambo sinzi director ijambo yavuze ribibutse director babwira uti cyagiye cya SNDP abana b'intare za sarambwe uyu munsi nako ubu nabuzukuru b'intare uyu bari barimo n'ubu munsi barimo murakoze imana ibaho umugisha ngiye mu kazi kabandi muramba barandagaruka n'amasa ni saa imwe gusa nshobora kugaruka mu kiganiro ariko uyu munsi intare za sara abo bana b'intare za sarambwe barimo muhumure nta n'ikizadusubiza inyuma kandi nta n'ikizatugarura amahoro ni ayacu igihugu ni cyacu ntawe tukirwanira nawe ntawe tugisaba nta n'uwo tugihendahendera ku kibamo kisegeti ntacyo turusha ntacyo tumurusha twese turi ku rwego rumwe nareba nabi murakoze ngiye mu kazi bakaka mwene mama ntukabura amata inzoka iyo ashaka akazi